urakoze akayezu na kuri icyo kibazo warumbajije. Precizi this time around nanjye nari nkumbuye abantu banjye cyane. Ubushize ntabwo nari ndi muri Iwacu Muzika Festival, ariko right now ni biragoye kubivuga mu magambo, ariko mu bikorwa niho tuzabibonera. Haje Precizi wari ukumbuye abantu be, haje Precizi mukuru kurusha uko yari ari ubushize, ufite playlist nini cyane kurusha uko yari hari ubushize. So ni byinshi byiza, practice tuzigeze kure, ibyiza byinshi cyane tuzabirebera muri show. Thank you. Ni njyewe mushya uje muri show. So kuva aho MTN Iwacu Muzika Festival yatangiriye ntabwo nari ndimo. So ibyo baririmbaga ntabwo harimo indirimbo zanjye. So nizo nzanye kandi nzazisangiza abantu banjye mu buryo bwose bwiza bushoboka nashobora gukora. So biranagoye cyane kuvuga ngo uzanye iki gishya kuko turimo gukora ama practice, turi gutegura utuntu twose nyine kugira ngo abantu bazishime. Rero sinzi niba unyuzwe n'icyo gisubizo. Nkumbuye ikintu cya mbere ndongera nshimire EAP, nshimire boss mukuru wacu. Nanone hari ikintu yavuze ati bari no kugerageza ngo kuzakorera ahantu ngo hatari ivumbi. Ikintu nabwira abafana banjye, nanjye ndi ingagi, nabo ni ingagi. Ivumbi twe tuzarizana mu mufuka, sibyo abafana banjye babibere tayari kuzana mu mifuka yuzuye ivumbi. Azaba ari fuego time nk'ibisanzwe nk'uko basanzwe. Niko mwatubwirira abakunzi b'umuziki nyarwanda bakazitabira ibitaramo, bakaza gushyigikira abahanzi ku bwinshi, kuko turi kubategurira ibintu byiza. Ibindi byo ni fresh, ariko uburyo binjira bose binjira nk'abahigi birukanka bajya mu bafana urumva. So ni ikintu numva cyahinduka, stage zibukwa, ibindi byose kuririmba, kuba bazwi, biki byose abantu babakunda ni fresh, ariko bashyiremo n'akantu ka fan. Icyo ni cya mbere bari kubashinja. Icya kabiri no gushimira abakire bose bizereye mu muziki nyarwanda, MTN, Primus, BPR, Vitaro, tugashimira na EAP. Ibintu nk'ibyo ngibyo rwose biraryoshye, urabona yuko bitanga akazi. Murakoze. Banzi Yesu no Mitso Boy P Onika so twashaka basuza Imana umugisha kandi ikomeze ibarinde Lidege mu TV. Turakoresha bamwe mu byo ukora byose. Aujourd'hui tout de suite à ce moment, at this moment, je suis avec moi-même ndahanga ku micyo ya danje papa. Ni Pionika again. Andika ngo Pionika again, because Pionika is going on carrying, on king, on kare, on kado, on kavum. You are going to meet a big thing, a huge thing. We are going to show you a huge thing. Andika muri comment ngo Pionika, Pionikare, Pionikade, Pionikado. Tuje muri press conference ya MTN Iwacu Muzika Festival, yateye inkunga n'ikinyobwa cy'Igisenyi, Primus, Vitaro ndetse na MTN. Urugendo tuzaruhera i Karongi. Ndabizi maze imyaka 3 ntasibaho ntabwo byose mbibereka. N'ubu ngubu ngiye kuza kandi nzajya nza mu buryo bwihariye. Nyuma y'igihe kinini kuva mu kwezi kwa mbere meze nkaho nibereye mu biruhuko nganira n'umubyeyi Bikira Mariya ndetse na Yezu Kristo, nibwo mugiye kongera no kubona Pionika original. Mvuye mu mwiherero naganira n'umubyeyi Bikira Mariya kuri foyer de Charité Remera, ariko uyu munsi noneho nyuma yo kuganira n'umubyeyi Bikira Mariya yambwiye ati mwana wanjye genda uha abantu bikwiye kuko ndimo ndabona ukwiye ibyiza, ukwiye no kugeza abanyarwanda ibyiza. So ni MTN Iwacu na muzika, nzaba ndi gufana umuhanzi wanjye Roskana, Molela Hitmaker, Davis D azaba arameze cyane, Chris Easy azaba ari cyane. Nize ko n'indirimbo y'incyashya mwatangiye kwibyinamo gake gake. Bush Maniga Bush azaba hari, Kevin Kade
indirimbo yitwa Ndere neza ko muri kwibya sana ibyina kuri stage zitandukanye. Tuza turi kumwe kandi na Marina baby abo saza bari rero urugendo tuzakora ariko tujye gutangira hanga kuri Kigali The Light Hotel no tujye kurutangirira paka tuzengurutse intara zose z'igihugu muri kumwe nanjye kuri The Game TV bidukagenda neza cyane kabisa bikaba mama nalalaye ibintu ari amahoro cyane. Ubwo rero ndagiye this festival habaye hari abanyamakuru mbona bari gusetinga bakwegera hano imbere abakiri inyuma kugira ngo abaterankunga bacu bari inyuma baraza guhita begera imbere kugira ngo baze kubona inzira. Abakiri gusetinga mubaye mwasoje byaba ari byiza kurushaho. Now igice cyacu cya mbere rero turatangira twakira abafatanyabikorwa bacu baduherekeje muri uru rugendo rugiye kuba ku nshuro yarwo ya gatandatu nk'uko muri kubibona. Ni urugendo tugendanyemo na MTN, ni urugendo tugendanyemo na Primus muri uyu mwaka, ni urugendo turi kumwe na BPR, ni urugendo turi kumwe na Vitalo. Uru rugendo rwose rero cyangwa se iri serukiramuco rikaba ritegurwa na East Africa Promoters. Ladies and gentlemen, allow me now to welcome the MTN representative on this panel. Twamukomeye amashyi nyamuneka. Murakoze cyane. Hanyuma twakire Primus iduha vibe, ni yacu muri uru rugendo, iduha ibyishimo. So thank you so much Primus for your support. We appreciate you again. Hanyuma ni urugendo kandi nk'uko mubibona turi kumwe na BPR Bank. BPR Bank nabo twabakomera amashyi. For people for better. Iyi ni banki yaziye igihe, ni banki y'Abanyarwanda, ni banki yacu twese, ni nayo mpamvu ari banki y'abahanzi n'ubuhanzi bwose muri rusange. Barakoze cyane. Hanyuma mutwemerere muri uyu mwanya twakire birumvikana EAP n'ubundi tugurira iki gikorwa muri iki kiganiro. Thank you so much. Now, nyuma y'abaduherekeje abadufata kugira ngo ibi byose bishoboke, mwanyemerera tukakira abahanzi bacu muri rusange. Ni impano zidasanzwe, ni impano z'u Rwanda, ni impano z'Abanyarwanda zifite ubushobozi bukomeye, ni nayo mpamvu tugiye kwishimana nazo muri iri serukiramuco kugira ngo ibikorwa byabo, inganzo n'ubushobozi biri mu bana b'u Rwanda bigere hirya no hino mu gihugu. Ubwo bari muri protocol bamfasha kugira ngo twakire n'abahanzi bacu tubone gutangira ikiganiro cyacu. Twongere gushimira cyane abafatanyabikorwa bacu. We thank MTN, thank you so much again Primus, BPR as well, Vitalo ndetse na East Africa Promoters. Mu gihe twakira abahanzi bacu, kamera zanyu zishobora kubafata ariko nizive aho ziri kugira ngo tutaza kongera gufata umwanya wo gusetinga. Ukaba afite lens zihindukira byaba byiza kurushaho batiriwe baterura tripods. Thank you so much. Mu gihe binjira sinzi niba ntacyo bidutwaye kuba twabakomera amashyi kubera ko uyu munsi nibo batumye duteranira hanga muri iki gitondo. Thank you so much again.
mwakoze cyane, barakoze n'abahanzi bacu. Uyu mwanya rero twakurikizaho gahunda yo kwakira umuyobozi mukuru wa East Africa Promoters kugira ngo adufungurire iki kiganiro, anaduhere ikaze abashyitsi bacu ndetse n'abafatanyabikorwa bacu. Niyo tuvuga abashyitsi twumve abahanzi bo bagiye kuduherekeza mu rugendo rwa MTN Wacu Muzika Festival. Thank you. Thank you. Murakoze cyane. Mbanje kubashimira mwese ko mwaje. Uko twabatumiye nafatira umwanya wo gushimira abafatanyabikorwa bacu. I just want to say I want to thank you all the media. We invited them. They came on time. And they want to apologize to start a little bit late. And I want to take this opportunity also to thank our partners, MTN, Primus, and PPR. Also, I want to thank the artists who are here right now. We are about to start our press conference. Before I start, I want our partner to introduce by themselves also. Let me start by MTN. Thank you. Muraho, my name is Somdev Sen. You can call me Som. I represent MTN Rwanda as the Chief Consumer and Digital Officer. I'm very glad to be here today. Muraho, BTS. So. All right, so this is Fadi. I'm Primus Marketing Manager, and I'm very happy to be here with you today. Also, I'd like to add to what Joseph said. Thank you for the media who's being here with us today. Also, thank you for EAP, the organizers, for making this show possible. And a big thank you, Marakoze, Chani, to all the artists that are joining us in the tour today. Marakoze. Bravo. Nitwa Patricia Garuka. I am the acting head of marketing, corporate affairs, and citizenship from BPR. We are very, very happy to be on board this very, very special event for the first time, and I think the first bank. Mireneza. I'm Jimmy Mugabo, and I'm in charge of sponsorships at BPR. We're happy to be here and to partner with EAP. Thank you. Thank you so much. I think now it's time for the artists too. Reka mbe n'abahanzi bacu kugira ngo babibwire. Murakoze. Amazina yanjye ni Chris Easy, and nishimiye kuba ndi hano, ndashimira abanyamakuru uri hano wese, and thanking so much our sponsors. Thank you so much for believing in Rwandan music. We are here not to disappoint you. Murakoze cyane. Murakoze cyane, nanjye banyita Bushari Bushido. Mbere na mbere ndashimira EAP, ndashimira na MTN, ndashimira n'itangazamakuru. Nanjye ndi tayari, turi kumwe 5-kuri-5. Yiriwe neza. C'est Marina. Nanjye nagira ngo mbabwire ko I'm ready. Ikindi turi kumwe 5-kuri-5. So thank you all for coming. And special thanks to our thank you so much. I'm so happy to be here. Yo, it's a Shamba Sugarman, Big Man, Mwana Davis T. Media, what's up? Mambo VP. Yeah, it's a Shamba Sugarman, Big Man. Nishimiye kuba ndi hano ku nshuro ya mbere
Iwacu Muzika Festival, MTN Iwacu Muzika Festival, nishimiye kuba ndi hano. Yeah, so I hope ko turi buze kugirana ibibazo byiza n'ibisubizo byiza n'ibihe byiza. Thank you. Mwiriwe neza. Nitwa Roskana. Nishimiye cyane kuba ndi hano nk'umuhanzi uzagaragara muri MTN Iwacu Muzika Festival. Nshimira ubuyobozi bwa EAP bwangiriye icyizere ko nshobora kuba part of this. I'm very excited. Mwarakoze cyane kuntekerezaho. Ndashimira media yitabiriye. Ibisigaye ni ukuzareba uko bizagenda kandi turiteguye kubigenza neza. Mwarakoze cyane. Yego. Ngira ngo uyu mwanya n'ubundi ubuyobozi bwa EAP bwahita buduha ishusho y'uyu mwaka kugira ngo tuze kujya mu mwanya wo kubaza ibibazo ariko dufite amakuru. Ishusho ngari ya MTN Iwacu Muzika uyu mwaka aho izanyura, icyo twiteze ndetse n'imyiteguro kugira ngo tuze kugaruka noneho tujya mu mwanya w'ibibazo ntituze gutinda. Ku ishusho ngari mbanje guhera nk'uko mubibona hari abahanzi babiri tutari kumwe hano, ariyo Kenison na Kevin Kade. Tumaze ibyumweru bibiri baratse uburenganzira bwo kutazaboneka kuri uyu munsi. Hari ingendo z'akazi barimo, bari barabitubwiye ko kuva ku wa gatandatu batazaboneka, ariko tumaze igihe tuzi iyo tariki yabo. Aho bari nabo nyuma ya press conference baraza kugira icyo batangaza ubwabo. Icyo ni kimwe, ariko mu rugendo tuzagendana. Yeah. And let me say it in English. We are missing two artists right now, Kenny Sol and Kevin Kade. They request for permission not to be available today because they have some other duties, and but they are going to communicate right after this press conference. Okay, ubwo ngarutse ku rugendo dufite, nk'uko mubizi dufite urugendo ruzamara amezi abiri, ruzatangira ku itariki ya 20 z'ukwa gatandatu rukarangira ku itariki ya 1 z'ukwa munani. Ni urugendo ruzajya mu turere, mu ntara zose z'u Rwanda, mu turere 4 nako mu turere 7, aho tuzahera i Huye tukajya i Muhanga, tukajya Karongi, tukajya i Ngoma, tukajya Nyagatare, tukajya i Musanze, tugasoreza Rubavu. Ni urugendo tuzaba turi kumwe n'abahanzi bose uko mubizi. Ni urugendo kuri inshuro hari byinshi bizahinduka mu mitegurire yacu, muzabibona mu bijyanye na stage, urubyiniro dushaka gukora kuri inshuro. Noneho ni urubyiniro rufite standard iri hejuru, nicyo twabateguza cyane cyane. Kandi ikindi gishya kizaba kirimo nuko tuzaba dufite abafatanyabikorwa bandi bo mu turere PSF zabo, aho tuzaba turi kumwe nabo bazanye ibikorwa bitandukanye byabo mu kwamamaza bitewe n'ibikorerwa mu karere runaka. Icyo ni kimwe. Hanyuma kuri inshuro nashaka kugira ngo dufatire umwanya wo gutangaza ikindi kintu gishyashya kizaba kiri muri MTN Iwacu Muzika kuri inshuro. Nk'uko mubibona ku bufatanye na Primus, hari urugendo rwabanjirije uruturimo rwamaze imyaka 8 rwa Primus Guma Guma. Urwo rugendo mwararukurikiye, bamwe muri mwe mwari batoya ariko nabo mwararukurikiranaga icyo gihe. Kuri inshuro rero ku bufatanye na Primus hari ikintu gishya Primus yongeye muri iri serukiramuco.
ikintu gishya yongeyemo ni uko yifuje yuko abatsindiye Primus Guma Guma bazitabira MTN Iwacu Muzika. Ibyo bitangaje ku mugaragaro. Ndaza guha umuyobozi wa Primus hano nawe agira icyo abivugaho. Ni ukuvuga ngo muri Bukare hari umuhanzi umwe watuvuyemo, ariko nk'uko mubizi tuzakora mu burere burindwi, kandi n'abahanzi bari batwaye Primus Guma Guma ari barindwi. Hari ibyo rero tumaze kubishyira ku murongo, abo bahanzi bazitabira iryo serukiramuco. Ni ukuvuga ngo wenda bize mbona bari kongana ngo Urban Boys, Urban Boys aboneka, na Platini wazahagararira Dream Boys, n'abandi na Bruce Melody, Riderman, Komeje Knowless, bose bazitabira. Ubwo tuzagira n'umwanya wo kwibuka watuvuyemo. Uzaba atagihari n'ibitaramo tuzagenda dukora nk'umuhanzi watwaye Guma Guma. Abo bahanzi rero ni ukuvuga ngo muri buri gitaramo tuzajya tuba dufitemo umutumirwa. Azaba ari umutumirwa, ari umushyitsi waje muri Iwacu Muzika, muri MTN Iwacu Muzika nk'umutumirwa muri buri gitaramo, muri buri event. Azajya aza umutumirwa wacu kudusangiza ku mateka y'urwo rugendo, uko byari bimeze n'ukuntu umuziki w'iki gihe umeze. Urumva rero twafatira umwanya wo gushimira Primus ku bw'icyo gikorwa yatangije n'ubu ngubu igikomeje. Ku bindi nk'uko mubizi, mu ntara harimo kugenda, twebwe dukora event yo ku manywa murabizi, itangira saa 8 z'isazi kugera saa 1. Ni urugendo twifuza kuzagendana namwe, twifuza kuzagendana namwe mwese n'abahanzi bazaba bahari. Ni urugendo rufite icyo ruzahindura ku muziki wacu. Nk'uko mubibona, uko imyaka ishira hagenda haza n'indi generation mu muziki. Twebwe ntabwo tugifata nk'abano bahanzi nk'uko mubita ngo abahanzi bato. Oya, nta muhanzi umara imyaka 5 akiri mutoya. Ni abahanzi bakuru, ni abahanzi bafite ibikorwa, ni abahanzi bafite ibyo bakoze, bafite n'abakuru babo bafite ibyo bakoze. Ubu navuga ko hari uko imyaka igenda ishira hagenda haza n'abandi bahanzi bavuka, ariko noneho nyuma y'imyaka 5 barashoboye kuba bakora tuwa nk'iyi ngiyi bayikora. Niyo mpamvu twabagira icyizere, ariko Primus yongeramo ubufatanye n'abakuru babo. Bivuga ngo nicyo twababwira wenda mu rugendo tugiye gutangira, kugira ngo nabyo mubimenye wenda nyuma yo twaza kwakira ibibazo, kugira ngo ibibazo bitangire. Ariko mbere yuko ngira icyo mvuga, naha ushinzwe uhagarariye Primus kugira ngo akonfaminge icyo kintu cy'abartiste ba Primus Guma Guma. I was saying, buddy, we want to thank Primus, how they support the industry, and how you decide to bring on board the Primus Guma Guma champions. And I would like you to tell them something about that. Thank you. Thank you, Joseph. So, first of all, we're very proud to once again be sponsoring MTN Iwacu Muzika. Every year we've seen this platform grow bigger, attract more Rwandans, and generate greater excitement. And as Joseph was mentioning, this year we wanted to make it even more special and more exciting. So we are very proud to announce that Primus will be bringing Guma Guma champions as special guest performers across the tour. So we'll be having Bruce Melody in Ngoma, Urban Boys in Rubavu, Knowless in Muhanga,
Riderman in Musanze, Dream Boys in Huye, and Tom Close in Nyagatare. So get ready for bigger performances, bigger excitement, and we can't wait to enjoy this season of Iwatch Musica 2026 together with you. Thank you. One round of applause, ladies and gentlemen. Ibi bintu si byiza se? Okay. Yeah, and also want to give it to MTN to say something about the festival. Murakoze, EAP. That's all I know about Kenya Rwanda, so I'll continue in English. First of all, another edition of MTN Iwachu Musica. We are so honored and so happy to bring about the new one in 2026. I think for MTN, the last 1 week has been all about music. And if you've been following, not only Iwachu Musica, we have launched our Nicho Jihe campaign with a song. Okay, Nicho Jihe, I don't know how many of you have heard. Can you guys raise hands, people who have heard the song? Do you like it? So please go, people who have not heard, please go ahead and ensure it's on YouTube. Please see the video. It's about our journey as MTN with Rwanda and as well as celebrating Rwanda through music. We also have launched the Caller Tunes Awards, okay, and this is going to be an exciting journey along with Iwachu, okay, wherein we are asking all Rwandans to vote their, their favorite artists, okay, and we've got amazing prizes to be won for the artists in the next 2 months. So all these things, what we've done, whether it's the launch of Nicho Jihe as a campaign, whether it's the Caller Tunes Awards, whether it is Iwachu Musica, MTN believe that in Rwanda music binds everyone. That is why MTN has always been focused on promoting music all the year around. Iwachu Musica is our flagship sponsorship, okay, and we've been doing this for the last few years. We really love to see the excitement that happens across the country when people